ikinamico. Shuti muteze amatwi Radio Rwanda namwe bakunze ibikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba itorero indamutsa rya RBA ryabateguriye igice cya mbere cy'umukino witwa Iminsi bamyinshi gahimwa n'umwe, wanditswe na Kubwimana Serafine, unonosorwa n'itorero indamutsa. Kera umuntu mukuru yarambwiye ati, uca mu ishyamba utazi ugaca inkono utazi. Undi nawe arambwira ati, uyu muntu rero ni mugari cyane kandi ubugari bwe ntiwabuheza, maze bituma mwibazaho cyane. Akenshi nkibaza ntumuntu niki. Unsubije wese akambwira uko byumva bitewe n'amashuri yize cyangwa imyizerere ye. Aha mbuze icyo mvuga, ndavuga nti burya umuntu azwi na rurema wenyine, umenye ibihishwe naho twe bagenzi be ntitwamumenye. Ariko muntu ujye wibuka ko ibyo ukora wiherereye umunsi umwe bishobora kugaragara. Ni mukurikira umukino. Nikoze dusa. Ariko noneho ibyo wadukanye ni iki? Bana yanjye. Ariko se habi. Utangajwe nuko ntanyoye inzoga. Kahore. Ahubwo mbwira neza. Waziretse ryari saho? Sinaziretse nuko muri iyi minsi nameze neza. Ariko ngira ngo urarwaye isi gusa. Ariko n'ubundi ndabona userewe. Niko bite byawe dusa. Habi. Bavuze ko burya umuntu amanika agati yicaye yajya kukamanura agahaguruka. Iyo mikanise kandi utangiye guca. Niko dusa. Byakugendekeye bite? Nikozeho habirwe we. Ngo wikozeho utese kandi natenda umukobwa. Ya papa. Ubwo ibyo ngibyo nibyo byaguhagayikishije rosohererwa. Ya. Sekerasha. Wanga kunywa byeri rwose wiyuha amazi nk'inka. Kubera iyo mpamvu. Shareka guseke rwose. Aho ugenda kora hasha. Akagenda. Gusa urumva byoroshye. Byoroha. Niko dusa. Ni wowe musore wa mbere ukundanye n'umukobwa ukamutera inda batarabana. Nkunze kuvuze ngo ukundanye n'umukobwa. Ngiro nayiteye so twakundanye. Ya? Ngo iki? Umukobwa wateye inda si musa ni wabo mwakundanye kuva kera wabo ni wanyu bazi dusa. Ntabwo ari we. Ngo ariko ndatangaye noneho. Niko nako simbyumva rwose. Tekereza ko utabyumva. Umbwira undi uzabyumva habi. Niko se dusa. Reka nkubaze. Ibyo uvuze birashoboka cyangwa ibintu wivugiye gutyo gusa? Wowe na musa ni wabo twese tuzi urukundo rwanyu. Wamuciye inyumutera undi mukobwa inda. Ubu sinkirya cyane ubwo ngisinzira rwose. Nta nubwo ahubwo bizanaba. Umva ko amara y'umugabo atemba ajya mu nda. Iyo musani wabampamagaye mara kuvuga nawe amarira akisuka gasesekara. Hari n'ubwo rwose ncikwa nkaboroga nk'umwana. Reka njye mubwira ahubwo. Ngewe se nkubeshye rwose dusa. Nge ndumva nshize neza pe. Uwo mukobwa wateye inda nuwahe? Yaje ate mu buzima bwawe koko dusa? Aba akazakora ku muntu. Uwo mukobwa rwose ntagiye maranye nawe. Ntabwo ndimo kubyumva rwose. Niko dusa. Wirengagije uti intego twihaye mu mabyiruka yacu koko. Uyobewe ko twavuze ko tuzirinda kujarajara mu bakobwa. Ni gute wirengagije ko ufite musani wabo wawe mukundana ugakungika n'uri mukobwa? Nukuri sinzi uko byangendekeye habi. Tukinamenya rwose namubwiye ko mfite umukunzi. Nanamwiritse n'amafoto yanjye na musani wabo. Yari ikinamico rwose uri mubwira. Niko ndashaka kumenya umukobwa neza rwose. Nuwahe dusa? Uwo mukobwa twahuriye mu modoka mva hanze mu kazi. Nawe ngo yaravuye kurangura ibicuruzwa. Kuko hari umuntu wamuhaye akazi k'ubucuruzi. Uva nyine twakoranye urugendo rutari ruto. Turaganira pe. Ruvamo inda gute? Nuko mu gutandukana duhana nimero za telefone. Arawa. Hanyuma nimero za telefone zikwibagiza musani wabo? Nyine ntiyamunyibagije kuko n'ubagahinda mfite rwose nibyo namukoreye. Ariko reka nkubaze. Ibintu uri mumbwira rwose ndumva ari shobera amahanga. Guhurira n'umuntu mu nzira ntibihagije.
mbwira uko byagenze nubwo ntacyo biri bukemure. Iyo nda se wayimutereye aho mu rugendo? urumva yari avuye kurangura, hanyuma si ibyo umbwira ni iki? ambwira ko acuruza imyenda y'abagabo, nuko nanjye mubwira ko kugura imyenda bingora ntajya mbona umwanya. Urumva hashize iminsi arampamagara ambwira ko afite imyenda myiza. None ibyo biza kuvamo inda? Nuko nyine murangira iwanjye arayinzanira ngura imyenda, turaganira arataha. Nuko murangira iwanjye aranzanira ngura imyenda, ariko ye hanyuma se hashize indi minsi aguhamagara kubwira ko wamuteye inda gutera? Umva nyine ntiyansuye uwo munsi gusa, mbese weekend yarageraga ntajya kubona nkabona araje, kandi n'umukobwa mwiza pe. Tugezeho turamenyerana, nawe urabyumva, ubucuruzi buvamo gusurana nyine. mbese nuko byagenze, kandi sinamuterana naba nteranye umwana wanjye atwite. Muri make wabonye ari umukobwa mwiza kuruta uwo wakunze, none uhisemo kureka musa n'iwabo koko dusa? None se urumva nabigeza ne koko habi? Umwana w'umukobwa yambwiye ko ari imfubyi buri yikoreraga ubwo bucuruzi nabwo ku mafaranga y'inguzanyo. Mbese ubwo mutererane urumva ntabamuhemukiye koko? Uzi n'ikindi dusa? Ndakumva rwose. Aho nta nama nakugira rwose, ngewe habihirwa umbabarira. Wantereranye se? Ndayamanitse. ariko muzehe, iyo radiyo yawe rwose imena umutwe. oya urabizi ko nkunda radiyo Mukantoye, itavuga rwose igisimererwa neza. none iravuga cyangwa irasamira? erega nuko yananiye, radiyo irashaje cyangwa ni amabuye amaze gusazara. aho sinzi n'ukuri. ariko ubundi Murekati aho ugiye mudukira? banza ufunge icyo kiradiyo ariko. Murekati te mwana wanjye, banza ufunge icyo kiradiyo, harakumva ati se gisakuze. reka nyifunge ugire amahoro umugore mwiza. ni ukuri gabanya, urakoze cyane ni ukuri. urumva umutuzo utashye muri iyi nzu. ubundi se Murekati turamushakira iki? Murekati ndashaka kumutuma hirya ko abapfa kurera. yari yambwiye ko anyohereza ku rwagwa rw'umuhama. Murekati, Karame mama. enda hano sa gutume ma. ese wari uhugiye mu biki mwana wawe? Navuganaga na musa n'iwabo. Musa n'iwabo? uwo mukazana wanjye aciye ku rugo atavuze se? Ninde ukubwiye ko aciye ku rugo ko twavuganaga kuri telefone papa? bagwa neza rwose urashaje. yewe ntakundi niko yewe Murekati. Karame, reba rero agacuma kanjye hariya, urebe kakandi k'amabara, maze ugenda ubwire bapfa kurira umubwire uti rwose data kuntumyeho anyuzurize muri uwo mukuzo. mbe Murekati, Karame, kuvuze ko wavuganaga na musa n'iwabo, musaza wawe we bite ko adaherutse kutuvugisha? buriya ari amahoro, afite ikibazo twabimenya. ni amahoro buriya? buriya ari amahoro rwose, rega mujye mumenya ko agira n'akazi kenshi. yewe umenya ari akazi kenshi wa mugani wa papa, kuko n'ubundi nta munsi washiraga atamamagaye, ariko asigaye amara n'icyumweru cyose. erega ubwo mu minsi mike uraba unsize mu icumbi cyane. ndi hafi kwitwa Mukadusabe. nagenda uriya musore arambabaje. akobaje y'igivumiri? arambabaje pe. hese ko nabikubwiye kuva kera ko nzashaka umugabo w'umukire, ukagira ngo nayanjye. umva reka nkubwire, mbona yitonda ku buryo atarakwiranye n'umukobwa nkawe wamure. ngeze uranenga iki? niko wamure, uzajya mu rugo utuze, nibavuga boîte de nuit uyisibe. ariko mbwise ukuri, nibavuga gusohokera ibunaka wibuka ko uri umugore w'umugabo. aha sinzi. Vumiri, ndakumva. niba ari ugukina narakinnye bihagije. uriya niwe Imana yangeneye, iramungenera ngo igihe nahereye imbabara nkura n'ibigabo bindya bikamponga make, byibura mbona uwo tubana nkundagazeho na kashi. yewe none se mugenzi wanjye, ko numva wamwemeje ko yaguteye inda akakubwira ko muzabana, azi ko udacuruza imyenda nk'uko wabimubeshye? ariko ubona ndi umwana Vumiri. none se ntiwambwiye ko mumenyana, wamubwiye ko uvuye kurangura kandi ko ucuruza imyenda y'abagabo? si yo wahereyeho umukurura wimushyira ngo akugurire? babarira, icya mbere
namubwiye ko ncururiza umukire ye mubwira ko imari atari iyanjye. Ikindi ubu mubwira ko mfitanye ibibazo n'umukoresha wanjye kuko ntabwo mbasha gukora neza bitewe n'umwana we ntwite. None ariko wamure karame vumire, reka ngire icyo mwibariza. ntacyo ujya umisha sibyo? ntacyo nguhisha rwose. iyo ndutwite ni iyadusabe cyangwa ni iyambayire? umva rero nkubwire, nkubwije ukuri nzabimenya umwana amaze kuvuka. ye kuko dusabe na mbayire ntibasa habe na mba. akumiro niko bimeze da. maze gutura dusabe mu mutego tukaryamana bwa mbere nari mwigaruriye birangiye. urumva kuko nyine nta minsi ibiri yashiraga atampamagaye ngo arankumbuye ngo iki n'ibiki, maze nkajyiwe mbese ntiyarakirara wenyine. kandi nyine na mbayire wanjye iyo yankeneraga yarambonaga. nyakasani we, none se ubundi mu by'ukuri ukunda nde hagati yabo? urerera kubaza koko vumire. mbayire ndamukunda n'umutima wanjye wose, urumva. ariko nawe urabizi nkunda ubuzima bwiza, sinamusiga asize amafaranga yadusabe. yewewe kareka rwose. ariko se koko wamure umugabo udakunda urumva muzabana mute koko? nzagenda mukunda buhoro buhoro. ubwo se mbayire yaba azi ko ugiye kurushingana na dusabe? arabizi cyane rwose. ye uri umusore ntacyo yibitseho ntawe ububizi. ubu se ayobeye ko hari ubwo mugoboka nkama amafaranga yishyura inzu abona nayakoreye mu bundi buryo. aha yewe ibyawe ndumva ari ihurizo ntabasha gusobanura. ahubwo ubu ikibazo gisigaye ni icya dusabe. ikihe se? dusabe uriya utarikiranura n'umukobwa bakundanaga. ayiwe ubwo umutandukanije n'uwo yakundaga rero. ariko ko numva ufite impuhwe nyinshi bitewe. yewe ndazimufitiye. akambabarira abakobwa b'indangare bakundana n'abasore bakagenda bakabiyo nk'aho bazi ko abakunzi babo bahirirwa. tuzajya tubereka umujyi. yababa we njye numva uhemutse n'ukuri wamure, urahemutse rwose. wenda kwe nk'igendera dusa. sinshaka kwicara muri iyi modoka yawe, sinshaka kukureba ndekurana itaye. musani wa wambabariye ngo ugende umeze utyo koko? uragira ngo ngende meze nte? musani wa ishyira mu mwanya wanjye umbwira icyo wakora uri njyewe. aho ushyire mu mwanya wawe umbwira uko wamererwa uri njye. ndemera ko naguhemukiye, ndemera ko nagutesheje iki, rwose ndemera ko ndimbwa. sinarota ngo tukangura imbwa naragukunze dusa. gusa ibyo unkoreye nako singiye kuvuga ngo imana yo mu ijuru izabiguhanire. ndumva ntacyo naba nkurushije ariko ndekura ngenda. nyemerera ngo tware mugezi wanyu. simbishaka. iwacu kwakora iki? ariko koko ubw'ubuntu utarampaye rubanda rw'inaha koko dusa. ababyeyi nzababwira ngo iki? abavandimwe nzababwira ngo iki? bari batuzi bo nzababwira ko twapfuye. sinzi icyo mvuga. dusa ndakumva. wanyemera nkirengagiza ko wateye inda undi mukobwa njye nawe dukundana tukabana uwo mwana tukamurera? yaba byashobokaga. niba unkunda kuki bitashoboka? njye ndagukunda rwose, nakurerera nta kibazo. uwo mukobwa ni imfubyi itagira epfo na ruguru musani wa. ariko ntazarera umwana wenyine, azamuduha tumurere. sinabishobora rwose musani wa. ntiwigeze unkunda wanjyaga umutima. fungura imodoka yawe nigendere se. uri umuntu w'umugome dusa. nagukorera iki gituma unkorera ibintu nk'ibi koko? ntacyo pe, nkubita uko ushaka ariko umbabarire rwose musani wa. musani wa ubaye iki musani wa? ubaye iki musani wa? umukobwa wa ndapfiriyeho ndabigira ni we musani wa. musani wabo baba we. musani wabo ndakwinginze rwose mbabarira ntupfe, ndakwinginze rwose. sinigeze nipfuza ko ibi rwose bikubaho. ndagukunda rwose nubwo naguhemukiye mbabarira. alo ubaye igishadusa? ntabarashabi nari ngiye kubwira musani wabo bya bindi none turampfiriyeho. ntabara rwose. tuzi umbwire neza yewe ubu muri he?
ndananiwe cyane vumire. urabiwe none nanjye urabinyanduje we. kandi ibinyagwa ngo birandura di. ngaha rero hagarara gato nduhuke. ahubwo urashoboye Uwamure, aho twahereye tuzenguruka umujyi n'iyo nda yawe koko. hagarara ngo ufate, ahubwo ndumva nenda kwitura hasi neza neza. kata dusabe namuhamagaye ntiyafata telefone kandi yagombaga kuza kudutwara. reka uriya mugabo wawe mbona ameze nk'uwataye umutwe. ni ukubera akazi sha, uzi ko kugeza ubu atarabona konje. reka da. kandi ubu na nyuma y'ubukwe azahita ajya gukorera mu mahanga. yewe mbese biramugoye cyane. ngwino twicare hariya rero tumutegereze rwose. Uwamure, karame, ndashaka kuguhana nk'inshuti yawe. ubwo zanye bya bindi byawe. umva, babarira ubanza untega amatwi. ngaho mbwira, ariko impanuro zawe zimaze kuba nyinshi rwose vumiri. oya ntabwo nzarekeraho kuguhana, urumva. wowe ubwawe wambwiye ko ejo bundi habuze gato ngo dusaba gusangane na Mbayire musomana. kari kabaye neza neza, nawe bwari guhita bupfa cyakora. mva mbese none ngo urambiwe inama zanjye. umva, ndakuretse rwose. icyo nzi cyo nuhura n'ibibazo ninjye uzaza kubibwira. erega hari ubwo mba nasenze ngo nikuremo Mbayire, hanyuma ariko namubona nkibuka ubuzima twabanyemo. nta soni, niba umukunda hagarika ubukwe rero mu bane. rerererere ngo ukibuka ubuzima mwabanyemo nta soni. undi mwana n'umutandukanije n'umukobwa yakunze. Uwamure, niba warahisemo kubana na Dusabe ni Dusabe, niba kandi ukunda Mbayire hagarika ubukwe usange Mbayire wawe. ngaho re ega ndumva urakaye nkaho Dusaba ari musaza wawe. umva mbese byonyine kuba ugiye gushyingiranwa nawe umugeretseho indi ukeka ko atariye ni ikibazo. nawe ari we ntiwarongorwa n'umusore nka Mbayire uba mu cyari kinyoni witesheje Dusabe rwose, sibyo? Dusabe ni umusore w'umuhanga, akorera ifaranga ritubutse, urumva, yubatse inzu nziza akagira n'imodoka ebyiri nziza ku giti cye. mbese ukunda ibintu, ubwo se urumva ukunda umuntu. ese ubundi Uwamure, ko wabwiye Dusabe kuri imfubyi buri mama wawe ntazaza mu bukwe? ariko ubona ndi mutoya vumiri. ariko ubwo ibintu ukora umva ufite mu mutwe hazima. ndahafite. mama se nubwo yabonekamo Dusabe yabwirwa n'iki ko ari we? abibwirwa n'iki? ariko uzi ko udasanzwe. ubwo uzabana n'umugabo imyaka yose y'ubuzima bwanyu umuhisha ko ugira nyoko wa mukobwa we. njyewe ibyawe bimaze kundenga. ndabitabye ababyeyi banjye. yego shadusa, ndakumva. aho ntitukuje kuganira na bagenzi bawe. uririrwa ubaza abagwane, none se ko umuhamagaye hano kandi uzi neza ko ari we baje hano basanga. abashyitsi be bavanye iyo mu mujyi, undi bazi no ninde. ntaba mbasanze ariko nta kibazo. ndabashaka mwembi Murekate. murashaka kutubwira iki se papa? zana ikiganza cya Murekate. akira. nawe zana icyawe Dusa. mwakire. ibyo ni ibiki bagwane? ibyo nkora ndabizi Mukantohe. Dusabe rero umwana wanjye. ndakumva papa. Mukantohe uyu nguyu yaje muri uru rugo ufite imyaka ingahe? sinyizi, nakuze mubona. nyoko kubyara yitabye Imana waraye uvutse. mushiki wawe Mukamwezi yari afite imyaka 3. murananira ntumutwe kugeza ubwo Mukantohe uyu nguyu yahagobotse. uranyumva? ariko ayo mateka wibutse umwana nayo ikigo ko bagwane. mfite impamvu. niko Dusa. karame papa. iyo utabibwirwa n'abantu bari kumenya ko Mukantohe ari mukaso. kuki uvuga ibintu bibabaje papa? ihangane Murekate, ihangane nturire kuko singambiriye kukuriza. data ari mukuri, mumureke avuge rwose. sinabonye umwanya nkoze hano nibura amamara icyumweru amanure mbere y'uko nubaka umuryango wanjye. uyu ni umwanya rwose abonye mumureke ambwira ko ari ku mutima. impamvu nahuje ikiganza cyawe n'icya mushiki wawe. uranyumva? ndakumva. urabibona mwana wanjye turashaje. Murekate tuyu niyo mwana ugikeneye kuregwa dufite muri uru rugo. ni wowe wamwitagaho mu byo akeneye byose, none ugiye gushinga urugo rwawe. umukobwa ngiye kurongora abizi neza ko Murekate atari mu nshingano zanjye. ntabimubwiye rwose pe.
ahubwo sinzi niba muzamuduha kuko tugomba kumujyana. urashaka kuvuga ko muzantwara Murekatete dusa? ntabishaka tuzamujyana tubane rwose. mama urashaka gukomeza kunzirikira muri iki cyaro? umva mbabwire ibyo tuzabyiga igihe cyabyo kigeze. icyo nashakaga ni ugusaba dusabe kwibuka ko nubwo ashatse mushiki wahari. urarenga mpinguka dawe, ubu umukobwa ya Murekatete nzamumenya kugeza tumushyingiwe azahitamo. ariko rero nubwo twishimiye ubukwe bwawe dusabe mwana wanjye, sinabura kukubwira ko nababaye kubona udatwaye Musani wawe. ariko se kandi ibyo ngibyo bigaruye mu kanwa. twese twarababaye mama. ko umwana yatubwiye uko byagenze ntabwo mbibaza kandi ko atari kubihindura. ndabizi mwarababaye ariko nta kundi nagombaga kubigenza. uranshimira iki Habihi? ndagushimira umwanya wawe Musani wa. ninjye ukwiye kugushimira umwanya wawe wafashe ukaza kunsura. ni inshingano zanjye ariko kuza kureba uko umeze. ubusaba wavuye bose urabasura. hari abo ntasura bitewe n'uko bose ntabamenya. nakubwiye ko igihe cyose uzumva ukeneye kubaho ukavuga kuri ku mutima rwose ndahari Musani wa. Habihi ndakumva. maze iminsi nibaza icyaha nakoze. ku icyaha? nibyo koko sinkirano ariko nanone sinjye mukobwa wakoze ibibi birenze by'abandi ku buryo rero ubyumva. basi akira wihanagura amarira. ndakumva. nibura mucuti wawe yakubwiye icyaha namukoreye cyatumye ampemuka. oya pe ntacyo ni ukuri. umutima wanjye urababaye Habihi. ndabibona. ubwenge bwanjye bwibaza byinshi nkabura igisubizo. ukiri mu bitaro narabikubwiye kandi n'ubu rwose ngiye kubigusubiriramo. iyo umuntu ahuye n'ibintu atari yiteze nko gutandukana n'uwo yakundaga mu buryo ubwo ari bwo bwose yibasa byinshi akicira urubanza. ariko Musani wabo rwose nta cyaha wakoreye dusabe pe. basi mbwiza ukuri kuko uri inshuti ye kuva kera Habihi. ubwiza ukuri kuwese Musani wa. mbwiza ukuri niba dusabe yarigeze akubwira ko nkunda kuko wasanga naribeshye nkamukunda we atari ko bimeze. Musani wa. Karame. yarabimbwiye ritari rimwe cyangwa kabiri. icyo ni kimwe. ukundi kuri nshaka ni ukwawe. ukwanjye gutese kandi? Habihi muteze amatwi. umaze igihe kingana iki uzi ko dusaba akundana n'uriya mukobwa bashakanye? urashaka ko nsubiramo ikibazo? gisubiremo rwose sinabyumvise neza. wanyemereye ko mucuti wawe yankundaga kandi akanabikubwira? ibyo ndabizi pe. umenye ryari ko mbangikanya n'undi mukobwa? ni ukuri Musani wa sinkubeshye rwose nabimenye ari uko abimbwiye pe. kuki yabikubwiye ntumburire kuko Habihi? Musani wa. Karame. si ukuri kwanjye ushaka? dusaba amaze gutera uriya mukobwa inda nanjye yaranyihungije pe. namushaka simubone kandi bitari bisanzwe. aho tubashije rero guhura akibimbira rwose nahise musaba kubikumenyesha. namubashije rwose yabikubwira. uretse no kuvugana nawe sinifuza kuzongera kumubona mu buzima bwanjye. nako numva ntazongera kwizera umuhungu mu buzima nsigaje kuri iyi si. ibyo uvuga ni ibiki Musani wa? ese kuvuga buhoro cyane umugabo wawe ari hafi yawe? reka ntawe uhari, yagiye iwabo mu cyaro ngo nyina ararwaye. none se kuvuga buhoro? mfasha uyoboye se kumbana na muramukazi wanjye? abandi bana mbese ubwo uricara muramukazi wawe akakoza ibirenge? umva yewe yaje nazanywe no kwiga ntiyaje kunkorera. ajya koza nyine. none se ntutwite inda ya musaza we se? musaza we ariko. umva sheri rwose ndagukumbuye ye. ariko wabaye witonze mbaye, wabaye witonze nkabanza nkabibwira umugabo wanjye. oya nshuti urabizi rwose ko ntamaraga iminsi ibiri ntakubonye none ukwezi kurihiritse. niko ndashaka kukubona rwose nubwo wahagarara hakurya y'umuhanda nanjye nkahagarara hakuno yawo. ihangane shushu. ariko umenya utekereza ko byoroshye. wowe wanguranye amafaranga unyizeza ko tuzayasangira none uri kuyarya wenyine njye inzara itemamara. mbaye sha ihangane rwose mu minsi mike uzaza kuba hano. uravugisha ukuri wamure? cyane rwose. erega nanjye kuba kure yawe sinkibishoboye. wamure
bizu ndeba ku itama yanjye amatama ntabyimbe koko. humura rwose icyo kizakemuka vuba. noneho bamwohereje gukorera mu mahanga, mu mezi make yari imbere araba agiye, kandi naramuteguje. hasi ko hari musaza wanjye wo kwa data wacu utagifite aho waba uzaza kuba hano. yabo ncuguye inkwambyaye niko Mukanohe uje wirukanwa n'iki? ariko tuwe mbaza wa mugore ko utagira icyo uvuga. sigaho utajya ku irembo akakubona bagwane. indese ntindi bakoneza agenda yihisha iki hano ko nta muntu n'umwe mfitiye ideni. nari nteruye iyi safuriya ya Saverina ngeze ku irembo mbona wa mukobwa. wowe mukobwa se kubisa igitangaza. Musani wabo uramubonye uramuhunga Mukanohe? imbaraga ziruka sinzi aho nzikuye maze ndavudukaye. ubwo se niba kubonye wiruka umuhunga kandi yatekerezaga no kunyura ahangaha ngo turamutse urumva yaba akiyamize koko Mukanohe? ndananiwe ariko pe ntakubeshye mba numva mfite isoni. si iki se? rwose uretse na Musani wabo na nyina iyo mutanze kumubona mpindura inzira. ariko ubwo nturwaye wa mugore we. ariko uzi ko ino nta muntu n'umwe utari uzi ko umuhungu wacu azarongora uriya mukobwa bagwane. uribuka ari kuri Noheli Musani wabo uriya akuzanira ishati nziza cyane nanjye akanzanira igitenge. ibyo byose ndabyibuka ariko gihe byabaye nta ruhare mbifitemo ndumwere rwose. abandi si uko babibona rero. yewe bagwa neza sinjya nishinja ibyaha ntakoze. uranyumva Mukanohe? rwose dusaba ajya guhitamo umugore babana ntabwo yigeze angisha inama. nanjye byarantunguye rwose azanye umukobwa utari Musani wabo akambwira ko ariwe bagiye kubana. uriya mwana w'umukobwa yarambabaje rwose bagwane. maze rero yaragiye arakokoka umuyaga uhushya ari mwinshi wamugurukana n'ukuri. yewe nanjye ariko mubona rwose asigaye ameze nk'amababa rwose, ariko niyihangana azabona undi kuko ni umukobwa witonda kandi ni umukobwa mwiza rwose w'igishongore. yewe umva aritonda pe. kuri uyu musozi wose birazwi ko ari umwana w'imico myiza cyane rwose, wubaha abantu bose kandi uzi kumusanga ku kazi ke hari icyo umukeneyeho ahaguruka vuba na bwangu akagufasha. nyumva se imana izamushumbushe imuhe umugabo mwiza rwose. yewe reka njyane isafuriya y'abandi butarahumana. naragenze ndabona avumiriye mbonye aho wamurera kikiye umwana amuha ibere. ndakashavumiriye nanjye usindabyumva. ubu witegereza umwana ukabona ari uwawe koko wamuri. ni uwanjye nyine sinamutwise nkamubyara se. ntabwo byumva pe. nawe njyewe uriya umbwira ngo uratwite ngo kandi kuri iyi nshuro ntuzayikuramo. numvise nikanze. urabibona ariko ko nzi gufata icyemezo. yewe urabizi koko. hamubonye ku mukobwa wanjye. namubonye kaminyoni kanjye neza neza. umva ni na minyone rero byo ni keza yo shaho. maze kubyara numvise umunezero udasanzwe mu mutima wanjye. ye nitegereza uyu mwana nuko ndaturika ndarira. ye abaganga barumirwa. dusabe wabura aho kwirwa. ubwo se wabwiye ko urijijwe n'iki? nyine arumva bose batekereje ko ndijijwe n'ibyishimo byo kubona umwana wanjye kubera ububabare bwinshi nari niriranywe. ariko mu by'ukuri narakitegereje ukuntu ari keza ari akaziranenge. nibuka inda zamubanjirije nagiye nkuramusha maze umutima uradiha koko. yewe sinamenye igihe amarira yatakariye. umaze kuba umuntu ubwo usigaye wicira urubanza. ndakasha ahari wenda n'ibindi ukora bidafututse uzabyihana. niko se uwamure buriya nkamba yiraba yaje mu rugo rw'abandi kuhakora iki? uzi ko munyuzeho yicaye hariya kuri pisine ageretse akaguru ku kandi wagira ngo ari iwe. guseka se ubwo uraseka iki? ubwo yari amaze koga. hariya hasa niho haza kogera kuki atajya mu mahoteli afite pisine akaza hano? harya sinakubwiye ko asigaye aba hano. ye uti icyo wamure siko muri amashitani. nari nzi ko nabikubwiye rwose. ahiga nyagasani we ubwo ufite abagabo babiri mu nzu imwe wamure warabitinyutse. umugabo wageze ejo ntazarara yuriye indege.
none se Mbayire yaje kumusigarira ku rugo? Mbayire ni musaza wanjye wo kwa data wacu umushomeri waje kubiwanjye. Utiki? Ego Vumiriya warushye. Yabaye musaza wawe kuva ryari? Kuva umunsi nabibwiriyeho Dusaba. Wamure umva. Basari byataye. Ndagukarabye. Mwarabikise. Umva ndagukarabye. Ucyuye umugabo mu rugo rw'undi mugabo umwita musaza wawe. Uraseka suseka iki? Ubwo si igitangaje n'iki kirimo aho koko. Dusaba agiye kujya mu kazi hanze urumva azageza rimwe mu mwaka. Niba nanyemerera kumusanga iyo akorera Mbayire azarusigaramo. Ikibazo kiri he? Niyo nyungu yo kuba yarankunze. Erega n'uyu mwana wanjye ashobora kuba ari uwe. Ayiga mwana we. Baramba rumbi uzi igitangaje n'iki kirimo aho. Mbega ngo Dusaba arahiga mu ishyamba atazi. Mbega amashitani. Vuga buhoro nawe cyangwa uhirukana. Gusa ko mbona mushiki wari hafa. Ni akazi ke. Vuga buhoro yewe. Babarira. umpamagaye nanjye natekerezaga kuguhamagara Dusabe we. Uribuka ko kera natekerezaga kuza kugusura tugahurira mu nzira nawe uje wacu. Urakomeye se inshuti yanjye? Umenyereye ubukonje kw'iyo ngiyo numva ngo hakonje cyane? Ndamenyereye kandi meze neza pe. Yewe ni byiza noneho. Natwe turaho turakomeye. None se sha unyarwa ukagera iwanjye ukandebera uko agakobwa kanjye na nyina bameze. Yewe naba nkubeshye Dusa. Gusa urumva ari byo habi. Simparuri inshuti yanjye nakuri umuvandimwe. Jya rwose ugerageza nibura uvuye ku kazi wanyarukire. Ariko sha uraragize intama ikirura. Gute? Urumva nahoza akarenge mu rugo rwawe nkamenyerana n'umugore wawe hanyuma hakazacura iki? Habi wenda kwizera rwose. Ashwi tutazateranywa n'ubusa rwose turi inshuti Dusa. Umva nshuti sinagufuira rwose. Niba ngombwa umugore tuzamusangira ariko unsurira urugo. Singiye kugira ngo nkubeshye rwose. Nagiyeyo naba ngiye gusura mushiki wawe Murekatete. Ahubwo se sha kurambye mu buseribateri Murekatete akaba hari wagerageje koko. Murekatete kariya kana kakuze ndeba koko sha. Niwe wa mbere wawe wikoze se? Yewe iyo bibi bishoboka ahubwo nakwiyegereza musani wawe nkamumara agahinda wamusigiye. Byashimisha cyane. Nirinze no kugira ijambo mvuga kuko uko tuganiriye ambwira ko atazongera gukunda. Uzi ko nashobora kumuhamagara ngo anyitabe habi. Niyo nimero atayizi yumvijwe agahita yikuraho rwose. Yambwiye ko nubwo agukunda bwose adashaka kuzongera kukubona. Yewe ndemera ko namubabaje kandi nanjye bihora bimbabaje. Ariko nyine ibyabaye byarabaye ntazica ubuzima bwe ngo aracyakunda Dusabe. Yewe buri uko azagenda byakira wenda bizahinduka. Yewe Imana yonyine niyo ibizi. Oya rwose ntibishoboka ubu twataye iki gihe turi inkoko se. Ariko sheri wakwibutse ko twasize minyoni koko. Iyo ndirimbo sha ariko urabona mazi kubyina nyine urabizi. twibyinire seze umwana se niba ari uwo ari kumwe na feke nyirasenge. Njye ariko nifitiye uvuga kuri ya mukobwa azagira aho ngaho akatuvamo koko. Tuvamo iki se? Wamure buri wikendi dutaha bukeye bitwaye ari we wararanye n'umwana urumva koko atazabibwira musaza we koko. hari iryambaye reka nkubaze uri umunyarwanda? Ndi wenyine. igihe bakubwiye ko ushaka abazi babiragira ateranya umugore n'umugabo. nuko rero twibyinire kugeza umuseke utambitse ahubwo shambaye icyaka kirangije. Icyaka kirangije. Icyaka nyine ahubwo barumande uva ndakoreka gutume niwo ukomeye
igihe nzanira akandi gacupa n'inywera. ariko sheri warekeye aho ngaho kunywa inzoga kuko kubona wasinze niba y'imana ndagurumana mu muhogo mbaye ndagurumana ariko mbaye ubundi ko twasangiye wowe ukaba utasinze. ariko njyewe nirinze kunywa cyane kuko dusinze twembi ntihabone gutwara imodoka. ari ikintu kubidira mbayire rwose. wowe igihe cyose utekereza ko utitebeje umurerwa wamure urabizi ko ngukunda kandi mba nifuza kukurinda ibibi sibyo? ndabizi mbaye. nuko rero reka dutahe pe. ubiyandirimbo mbayire reka twibyinire karame mbaye. wibagiwe ko telefone yawe wayisize mu rugo? telefone none tekereza dusaba guhamagaye mushiki we akaba ari we witaba koko byagenda bite koko? ariko noneho reka tubyine yonyine sheri. ariko se kandi mboye mbabarira tuyibyinane rwose. ndi impamo y'imana mbabarira tuyibyinane. urumva ko iryoheye amatwi n'umutima ntabwo ngiye nayibyina yenyine. fata shambaye ariko nyine fata gutya ndashaka kubyina nk'uryamye mu gituza mbaye. ariko fata gutya mbaye. umwana ambwiye ko hari umusore ushaka nzane kandagira ngira ngo niwe habimwe. abana banyu se ntibamuzi bose? uriya ntumyeho ni umushyitsi ni uwa musaza wanjye ntiyakuriye no. naho ubundi abakuriye aha iwacu bose baramuzi. humura rero ni ngewe niba wari ufite rwose n'impumu zishire. umaze iminsi nariko ko mbona usa n'uturutse hafi aha. kuko nambaye ikabutura se na sandari. yewe wabimenye naraye inaha. nari naje kwisurira umukecuru ariko sinatuza ntakugezeho ngo umenye uko umerewe. meze neza habihe meze neza cyane rwose nkufite n'amakuru meza. ntubimbwire musani wa sinubwire ikizabihe musani wa atari dusabe rwose ni ngewe cyangwa ukabireka nk'uko twabyumvikanyeho. abihirwe rwose wowe nadusabe se mwaranziritse. musani wa kuganira nawe kenshi rwose byatumye nkumenya neza kandi aho nagenze hose nkubwisha ukuri ko ntarabona umukobwa wundi usa nawe pe. habihe nkavutandiza kandi narafashe icyemezo cyo kutazongera kurira. ntugaheze ayo marangamutima kuzuye umutima. umva musani wa ujye uyarekura rwose nurira nzaba mpari nkubwire ntihorere mukobwa usa n'iwabo. abihirwe wamenya gutebya gusa sawa no kukuririmbira nzajya mbikora. reka musani wabo nimvuga ukumva ntibya rwose ujye umenya ko ariko kuri kuzuye umutima wa habihirwe kuko n'ubundi kuri gushira mu biganiro. habihirwe ibyo nakubwiye niko biri ntibirahinduka. ariko musani wa uracyakunda dusabe? ndacyamukunda uko ibyabaye hagati yacu sindabyumva. muri njye ntekereza ko natwawe n'ibitotsi ngasinzira nkarota inzozi n'ubu nkaba nkirota. ubu noneho urabona urimo urota musani wa? ni ukuri ndasinziriye habihe. oya rwose niba nasinziriye narasinze ahari umunsi umwe isingwe zanshiramo nsange dusabe nakunze turi batakiri uwanjye. ukobwa mwiza ava ku giti dore umuntu. urumva reka dusabe wagusaritse usangiye abihirwe uje gusanga ateze amaboko ngo umwizihire. sinshaka kukubabaza habihe. musani wa icyo nzi cyo mpaye amahirwe ukanyemera ibyo ngusaba naba mpiriwe maze nkagukunda nkagukundwa akaza nkajya nkuririmbira indirimbo nziza igasesurura ibyagusaritse muri uwo mutima utuje wahawe n'uwaguhanze. twibitindaho ntibishoboka. nakunze rimwe rizima niba ngombwa nzajya ikuzimu kwa nyamuzinda njyanye urukundo rutankundiye. musani wa icyo nzi cyo nuko nanjye nshobora kugutegereza kugeza igihe uzakangukira ukamenya ko utarotaga. singwicira ubuzima mugenzi wanjye uko neza urugendo rwawe ushakisha umucyo ngezama mu mwijima wanjye. nta mucyo wundi nzabona
cyokora numva ibyawe bitoroshye pe. Naguciye mu ijambo ntumutambwira amakuru meza wari ugiye kumbwira. Amakuru meza ni uko wongeye kuva inaha ngaha bihe nkamara imyaka 3 yose ntabarizwa ino. Ndahira we ugiye kujya he musani wa? Wabonye akazi mu mujyi? Si akazi ni ishuri. Ku kazi banyohereje kwiga hanze imyaka 3 yose. Kwiga hanze imyaka 3 yose? Yewe we wabona ari amahirwe yahabihirwa aherereye. Iyo uzajya kwiga iyo hagatuma wibagirwa za nzozi. Wigarura iyo ngingo habihe. Haguruka ujye mu nzu kuryama Murekate. Wanditse ariko zamuranshaka iki? Oya simpuje nkubona hanze muri iki gicuku. Umva aho bigeze ndarambiza. Nk'umura mu kazi wanjye yavuga ko abatashye mu kiriki koko. Yasi wowe wenyine nanjye mbona amabuje asigaye andeba nabi. Kandi n'abakozi bo mu rugo niko bavuga. Niba tuzigendera twese akagakora ntumbaze. Nzagenda mbere yanyu rero. Sinshoboye gutukwa buri munsi rwose. Aha abagore b'abakirese maye. Buriya yumva twese dufite mu biganza bye. Kandi ntazi ko twitunze rwose. Yewe umugore ninjye umuraranira umwana. Nahindutse nyina w'umwana nari nyirasenge. Ntabaza uko yaraye cyangwa uko yaramutse. Yarangiza akanuka ngo ndagakobwa k'agaturage k'akagoryi. Ubu se ko kabona ndakagoryi koko? Ihangana ujye mu nzu ryame kare Murekate. Ejo ugomba kujya kwiga. Kandi wambwiye kuri mu bizami sibyo? Musaza we nazi icyo kibazo cyawe uzagikemura. Kizakemuka. Nikemurwa n'ikiza. Musaza wanjye ubona agira amaso. Ariko ubundi reka mubaze Murekate. Basi. Utaravuga ngo musaza wawe ntabona ataba muri uru rugo, wowe urubamo wowe urabona. Ubwo se ushatse kuvuga iki? Niko. Ukurikije uko mabuja n'uriya musore ubaha babanye. Buriya koko ni musaza we? Ni musaza we kwa se wabo siko yatubwiye se. Hari igihe abantu b'abavandimwe bakundana cyane rwose za. Nanjye hari ubwo musaza wanjye yazaga iwacu mukumbuye akanterura. Namubonye amuteruye bamaze koga hariya muri pisine ariko sinabitinzeho. Murekate. Ubu ndeba mbona byinshi ndi mubi. Bare ntumbwire ko basambana ari abavandimwe. Abavandimwe bahari ko aho bavuka urahazi. Ndarengana. Ntabwiwe n'iki se ko musaza wanjye yamuzanye atyo akamutwereka tubwira ko bagiye kubana. None se iwacu twese ducika ururondogoro kubera umukobwa mwiza musani wabo. Twari tuzi ko bazabana ko baremaze igihe bakundana. Nuko rero kurikije ibyo nabonye abaye ari musaza we baba bakora amahano muri urugo rwa musaza wawe. Mwana yanjye we mbega dusabe ngo arahura n'ingorane. Ubu se ko kazabimenya ate koko? Umva Murekate. Nge si ubwa mbere si n'ubwa kabiri bimenya kuri ya musore yaraye mu cyumba cya musaza wawe. Noneho mbikubwire. Niyo mpamvu umwana bamunyeguriye. Baba bagira ngo bararane mu cyumba bonyine. Nyine. None se za ubu se koko dukora iki? Kandi telefone ntukome ntukorore ntunanyeganyege nidusaba umuhamagaye. aro sheri. Alo mbabara ndagukanguye sheri. Nta kibazo rega wowe wemerewe kumpamagara isaha iyo ari yo yose. Nizere ko kaminyone kadakangutse. Abari muri nini ntiyakanguka. Nashaka kumenyesha ko bigenze neza mu byumweru 2 nzaba ndaho ngaho mu rugo. Yowe mbega byiza. Ubu se niyakonje y'umwakara cyangwa ugarutse gukorera ina? Nasabye konje idasanzwe maze iminsi nkora cyane ndananiwe pe. Uzaze tukwiteteshereze wiruhukire mukunzi. None wasuzanzanira iki sheri wanjye? Nibanga ryanjye. Basi mbwira icyo uzazanira umukobwa wawe. Naryo nibanga. Mbega wowe ariko uri icyana kibidusa. Ubwo se wankopeje byibura ukambwira inyuguti ibanze nkifindurira.
ryama burije shu udakomeza gusakuriza umwana. bayi sheri. Sawa bayi. yewe tata we wamure nari meze umwuka neza neza yewe ariko ye ariko genda mbaye iri feke koko ubwo si y'ubumeka wumvaga koko uri kuri telefone ari bukumve. umva reka nkubwire keretse usinziriye ukagona byinaho yakumva. uwamure ngira rwose ubwira umugabo wawe adutangirize ya bizinesi nanjye mbona icyo nkora nshaka inzu yanjye rwose ujye uyisangamo. usibye koko sheri. oya reka nkubwire uwamure oya mpangayitse pe rwose kwiba byo ntacyo byari bitwaye ariko kwibira mu rugo rw'abandi koko biragatsindwa. reka nabyo ntacyo bitwaye. oya uwamure mpora nikeka byonyine rero iyo nkubitanye amaso na muramukazi wawe mbona azi ibyacu byose kuva kuri zero kugeza aho birangirira. se nibyo none reka ibyo bireke koko uriya nawe ukamutinya. si we mubi se? reka kariya ngo afite ahado urumva naho kabimenya kakibeshye ngo karabivuze nagahindura agasaza imbere ya musaza wako. ngwiki none ubwo se kumva agiye kuza noneho biragenda bite? ubazakurarana nkano y'amaso bishoboke koko sheri yambwira nawe. uretse ufuhira umugabo watanze inkwano ze yaramaze niba yarakoye yakoye umukobwa nikundiye byose ni iki? ansekeje rwose nyine ubwo naza nawe urabyumva nuko ndebera hariya nkureba televiziyo. nakwibaze kuko ubu se urumva bishoboka koko? ariko humura da nta n'umutima tuzakurisha kuko dusabe ntazi gutanga keya ntiyanterura ntiyansoma mureba. tekereza ko muzajya mwinjira hano mugakuramo imyenda yose hanyuma geza aho ngaho gufoya atandakaza mbaye geza aho rwose. ariko niganiriraga kunze wanjye ngaho se nyine none se ubwo bimeze bite nyine? wenyine igitari kwa cyane nawe ari kuzura ariko teka asikinde kurambaye ariko se ni iki wowe? wenyine igitaye bawo mbaye ariko mana uziko nibutse we nibutse ko nta gakoresho dufite. iki hita wigira hirya hariya niwe wakanyibagije si we wakanyibagije ariko ubwo ndaburaye nyine koko. burare ubu ndaburaye kandi nyirarwo agiye kuza koko. humura mu byumweru 2 uzaba ufite impambi zakugeza igihe asubiyeyo. ariko sheri tugize rero amahirwe araje ubwo ntuzarangare urumva? humura rwose ya ngingo ya bizinesi uzicara uyimusobanurire neza uyimwumvishe ko numvishe kuri telefone atabyumva neza. bindekere rwose nzabikora pe. uruguye mu mwana wanjye ndababaye rwose usanze rwose nta n'amaganura arangwa muri uru rugo. nta kibazo ariko mukecuru nakurekera nta gisanganywe nk'amagambo. nanjye se konje ntabateguje iyo mbateguza mwari kumpishira none nje mbatunguye. ruguru iwanyu ni amahoro ababyeyi bari aho se? bari aho nta kibazo uretse za ndwara zanyu mwita zabukuru. yewe sha bajya impande urayivuga urayizi mwana wa iratuzengeza rwose nituma dusinzira umva ngira n'ikiyoka kikafatanga maze nkagongera nuko kikazenguruka umugongo wose cyagera ngaha kikagutura. kuyimubwira se arabizi kimanuka gutya ntajya kumva nkumva nawe kiramufasha. tangaza rwose nawe nuko bameze. umwana wanjye se ko namureka tete mwajyaga muganira atakibaha. nta kibazo aho ari ndahazi mama kandi sintinda. nari maze iminsi ntagera hano ariko uyu munsi bibaye ngombwa ko mpaza. nibyo rwose mwana wanjye wari warahacitse rwose byo kandi ntugire ngo muri twebwe hari n'uwabikugayiye. oya rwose no kuri kwancunguye inka ntabwo twakugaye. nubwo mutangaye kuko muri ababyeyi ariko sinitwaye neza muzi. nari nsanzwe ndi nk'umwana mu rugo kugira ngo umwaka ushire undi utangire ntakandagiye kandi mpanyura sinagize neza. humura ntawabikugayiye bambe. nibyo rwose humura mwana wanjye. natekereje rero ndavuga nta ababyeyi batambaniye nabi sinavi n'abagezeho. nibyo rwose mwana wanjye. nubwo ntari nkibasura rwose
ariko buriya bambonaga ntambuka none hagiye gushira igihe batambona. ahiyo bikira mariya umubyeyi mwiza aransubije bagwane. uyu mwana w'umukobwa ntagiye ntamusengera ngo abone umusore mwiza umutwara. Abasore sinavuga ngo narababuze mukecuru, ariko sindatekereza neza iby'abasore cyangwa kongera kugira uwo nizera. ese singiye gushaka ahubwo ngiye kwiga kandi mu mahanga. basi nuko sha nabyo ni byiza mwana wanjye rwose imana izagufashe muri urwo rugendo izaguherekeze rwose. kandi mukobwa mwiza musa n'iwabo imana izumva iryo sengesho ryanjye mvuga udasiba nsubize uzaza uzanye nawe. ariko Mukanoheri rwose ntukarondogore, umwana wanjye arumva. ese wakangutse ryari sheri? nakangutse kare mvuye kureba umwana. umureba wikize ko nabonye yikundana na nyirasenge. aranamukunda cyane byo rero akenshi ashegera kurarana nawe ariko iyo atandaye iruhande nanjye mba numva nta muhoro mfite. reka ryamunyifumbatire urahangayikishwa n'umwana uri kumwe na nyirasenge. ndanga amagambo sheri. yahise ndabizi abantu batangira bakakubwira ngo sinjya mwikoza ngo nigize umugore w'umunyamujyi n'ibindi nk'ibyo. bande babimbwira se ubwo? abantu ntubazi ni babi rwose ntibakunda bibaniye neza. humura njye sinumva amabwiro wamure rwose nanga numbwira ibitamureba. ntimubaza ahubwo nicyo nkukundira rwose. nkuriya musaza wanjye ubanga akabya ubuturage pe. kuteseka aba yumva ko aho najya hose nanjye ngenda mpetse umwana wasanga aranakunteranyijeho. mu byamuzanye hasi harimo kukugenzura ngo nzasige mwirukanye mu rugo rwanjye. oya nanone sheri ubwo se umwirukanye yajya hehe koko? ko yize ariko akazi kakaba karabaye ingome. ni ukumufasha wa mugani wabo akabona icyo akora. ariko nibura mugakorana kuko ntabwo twashinga papetori irimo miliyoni 80 na zingahe nk'uko wabinyeretse ngo dushyiremo umuntu gutyo ngo ni uko ari uwo mu muryango. nubwo yaba Murekatete rwose mushiki wanjye sinabyemera. reka oya bakora nk'umukozi ubundi nkicururiza sibyo ko ibintu by'ubucuruzi mbimenyereye. uranabimenyereye wa mugani wahigaga abakugurira kubura hasi kubura hejuru ukorera abandi uzaba uyikora rwose uzabikora neza rwose. ubwo rero ni ukubyuka kare tukajya gufungura konti y'ubucuruzi mu mazina yacu twembi. nakubwiye ko tugomba kubana tutuwamure. ibuka umunsi wa mbere mfata icyemezo ko tugiye kubana. wambwiye ko tugomba kubana twizerana. iyo icyizere kibuze rero urukundo rurahunga. ibyo byo rwose. rwose ndeka nduhuke ndabyuka njya gusura mucuti wanjye Habihirwe iyo konti ugenda uyifunguze mu mazina yawe. inyone nakura nawe hazajya ahaye. wawu urakoze cyane sheri. ndakwikundira dusa uri umugabo mwiza rwose. nanjye ndagukunda. ndekura ariko. oya banza utekereze kabiri Murekate. ntabwo nakwemerera. uru rugo rwadusaba sinshobora kurugumamo. nsubiye iwacu rwose. ufashe ivarisi uragiye. ubu se musaza wawe arabizi? ntabizi ariko ndagenda. ndeka nigendera ariko. reka nshime ko ugiye. ariko si ubu muri iri joro ko kurakuraho imodoka igera iwanyu. icyo nshaka ni ukuva hano narara mu muhanda narara he. icyangombwa ni uko mva muri uru rugo. ariko se niki gitumye ufata icyemezo muri iri joro koko Murekate? niko nsanzwe mbona ibintu bidafututse ariko ibyo maze iminsi nkeka ndabyiboneye n'amaso yanjye ndabibonye we. Murekate ngwino ushaka wicara ubanza utuze sibyo? ndashaka kugenda nta kindi nshaka kumva amatwi yanjye. Murekate wabanje ugatuza. icyambere byo mbonye sinshobora kubibwira musaza wanjye Samuel. ubu niki cyanzanye kubanga kwa musaza wanjye koko? niki cyanzanye? Murekate ihangane inshuti yanjye sibyo? ceceka wirira. ndayihanagure rwose. uretse na musaza wanjye n'ababyeyi banjye sinabona aho mpera mbabwira amabi mbona muri uru rugo. nuko ari ubwa mbere wabonye iyo videwo n'amaso yawe ahari wowe? cyangwa ni umutego bantese.
kuki kuko batafunze n'umuryango? ubundi se wowe wari ugiye muri icyo cyumba cyabo gukoramo iki? Nyine numvise Kaminyoni gafite umuriro ndavuga ngo reka mbamenyeshe nkikingura urugi. Ye baba we dusabe musaza wanjye yararushye. Mbega ibyo mbonye zamuwe koko umuntu yita musaza we. ariko ngurarizwa n'iki koko Murekate? wakwihanganye reka ngende rwose njyewe maze kubabona inshuro zirenga 5 mbasangana muri buriya busitani rwahanye nk'uyuyu. nawe uravuga sinaguma hano. none se uwo mwana wumva ufite umuriro kumusize kandi nyina yibereye muri firingi uragira ngo uwo mwana wa musaza wawe apfe? oya we Minyoni ndamukunda cyane. umva nkubwire, ndakubwiye subirayo ushakisha imiti y'umuriro w'uwo mwana nyina umureke. wumvise? ariko agenda avumiriye wangana nabi. si ukwangana rwose Uwamure. kuri rwose maze iminsi ntarinde. ariko ndabona waka rero. amva ye nakwaka se bwo narusha abagore b'abakire di. urabona nsa nawe? reka urasa neza no kuri sibanga. urakoze. aha nahese ko mbona uhagaze imbere y'iduka ritarimo ibicuruzwa ma. iyi ni inzu mvuye kwishyura ngiye kwikoreramo. wowe se? cyane. ugiye gucuruza? nabwiye umugabo wanjye ko ndambiwe kuryama mu rugo kandi koko nari mbihazi. wowe Uwamurera muri papeteri? none papeteri U&M cyane U&M. none sha bizaguhire pe. urakoze amahirwe masa rwose. none siri zina U&M U&M yewe kuvuga iki se? nsobanurira yewe kuko byagucanze. oya ndumva ntabyumva. bishatse kuvuga Uwamurera na Mbayire. Uwamurera na Mbayire. ariko wa mugabo wawe umenya waranamuhumye amaso ubu si barabizi? abibwiwe n'iki se yabona umwanya wo kubyitaho? mbega umva ako si akazi gatuma b'indangare gusa. hari icyo wamuhaye Uwamure? abandi muri iki? ntabwo mbyumva. ndumiwe koko. nakubwiye ko nzaba umwe mu bakire bakomeye muri uyu mujyi. urabihakana? urumva ejo muri iyi nzu hazasesekara ibicuruzwa bya miliyoni na miliyoni. none nka data. ubwo se ninde wagiye kurangura? Mbayire wanjye yagiyeyo. data we. ubwo murafatanya gukegeta umunyarwanda boshye imbere bikegeta umwenda muzi ko bizabahira rero? ntabwo bizabahira Uwamure, ntabwo bizabahira. umwami yatanze iby'indangarisha. umva icyo nzi cyo umunsi umwe bizajya ku mugaragaro Uwamure, ntabwo bizabahira rwose. ni icyo gukanguye se Murekate? mana yanjye we nasinziriye hano gute koko habihiye? warize cyane ndakurekura arira ndisohokera ndagenda ngarutse nsanga wasinziriye nyine naga kugukangura. bwije we habihiye reka ngende reka nsanga umwana nyina atahantanga sinamukira. mu by'ukuri rero Murekatete nguhunga nkasohoka nangaga kurira undeba. urumva ariko nanjye byandenze njya kurira pe. uzi ikintu kikubabaza utari wowe n'ukibwira habihiye? mbabarira ahubwo mbwire Murekate, umaze igihe kingana iki ubitse ibyo bintu koko? yewe njye mbimenye vuba. ubimenye vuba? ariko zamu yambwiye ko byatangiye uriya musore akigera mu rugo rwa musaza wanjye. yewe data we, icyandijije si ikindi rero nuko nanjye numva ntazabona aho mbihera mbibwira Dusabe. umva kandi habihirwe kandi uri wenyine nizeye ko warokora musaza wanjye. nahera ye kuko ubivuga Murekate? Dusabe ni inshuti yawe kuva kera habihiye. ibyo ndabizi. mwarakuranye mwariganye amashuri abanza muri inshuti rwose zidasigana. nakwita n'inshuti ye magara. ibyo rwose ntaho wibeshye pe. mbabarira ndagusabye ushaka uko ubigenza musaza wanjye azamenye imikino ikorerwa mu rugo rwe. mbabarira rwose. umva reka nkubwiye Murekate, urugo ntagendamo koko adahari azavuga ko ayo makuru nayakuye he koko? ndabizi ngo waha ikizami kitoroshye
ariko n'ubuzima bw'umuntu kandi w'inshuti yawe buri mu bibazo. yewe erega buriya bari abantu banamwica. yewe Murekate, ibyo uvuga nibyo. Niba bamukundaniraho gutyo no kumwica bamwica. shaka uko ubigenza rero. Mbega dusabe ngarambabaza. Uriya mukobwa yagiriye impuhwe akamurongora ngo ni imfubyi, akitesha umukobwa umukunda by'ukuri Musani wabo. None koko wivuga Musani wabo, none yaba ari we musaza wanjye yarongoye, ubu njye simba mfite amahoro. ariko wakwemera ko agikunda musaza wawe Murekate? niba kinamukunda se aramukunda urudashoboka. Reka nkumenere ibanga. Ntako ntagize pe ngo akunda nkunde, aramakanira ngo yakunze rimwe gusa. sha wari ugize neza, nanjye rwose iyo mba umusore uriya mukobwa nari kumwikundira. Wenda we yari kukwemerera, umutima we ni uwadusabe wenyine. yaba yarazi dusabe yakunze bimukorerwa. Niba muvugana ntuzibeshye ngo uyimubwire utazamubuza kwigira Murekate, rwose ndagusabye. ariko nawe usigaye ukabya ubwoba wamure, ubwo wumvise iki? nyamara asubira kureba ni ukuri mbaye numvise amajwi y'abantu bajujura ku muryango. ahubwo jya kureba ari wowe. njye bavuga ko naje gukora iki muri iki cyumba cyawe se? wibagiwe ko hano ari iwawe ariko wanesheje umutwe rega. nawe se reba dore urikanga buri kanya. ndagira ngo ngire icyo ntangira gukora, uti nikanze umuntu nikanze umuntu. ngaho usubira kureba basi. umva hani, ntihongere kunesha umutwe pe, nta muntu uri ahangaha rwose. Imana nyagasani, urabizi mbaye sha urajya nirukana abakozi bose ku murongo. abakozi bose urabarenganya. mwana we, umva umuntu waduteza ikibazo hano n'umwe ni muramukazi wawe. ririya shyano mana yanjye nyagasani we, sha riracyaraha kubera umwana wanjye Minyoni, undi mba nararitumuye kera. ahubwo se uzabigenza ute ko yarangije kwiga none musaza we akaba arimo kuvuga ngo dukorane muri papeteri yacu? sha nashatse ko namuteranya kuri musaza we birananira neza neza. icyo mureze cyose arambwira ngo ndi umubyeyi nimuhane ikibyeyi. ahari ari kwibuye ko dusaba adapfa kwemera amabwire. dusabe ntukunze koko. ariko urabizi mbaye, ndakumva. aho kugira ngo Murekate itanteranye na musaza we tutaragera ku ntego yacu, nzemera mukure ku isi. kwica umuntu wamure? none aho kudutanga ntitwamutanga tukamwikiza. oya numvaga twakora uko dushoboye akagenda, ariko ntitwica umuntu sheri. oya ibyo mbereyemo ni ibiki? ibyo mbereyemo ni ibiki mbaye? ibintu azi ni byinshi urumva, n'ubwo acecetse uriya ameze nk'igisasu gitabye mu butaka. kandi imini irica koko. none se tumwihoreye agashakisha ibimenyetso buhoro buhoro ntitwaba tuyatayemo? wamure reka nkwereke, reka nkubwire, reka twihangane aha mu rugo tubyihorere. bireke koko rwose amafaranga turayafite, reka tujye kubikora muri hoteli aho twisanzuye. ariko tekereza ko nahonze icyumba cyanjye kubera biriya bikora. ni koko uwo ninde ukomanga ku cyumba cyanjye hano saa koko? nk'ubu ari dusabe waje atavuze kuko navuga ko nkora iki hano nambaye aka gakanzu k'ijoro mbayire we. umva uretse kujya gufungura. yewe ukomanga, yewe ukomanga. reka njye kureba. we niwe mbayire we, isiri we ndapfuye ndabicika. noneho mbana nyagasani nidusabe mbayire, nidusabe we. muri iki gice cya mbere cy'umukino iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe wanditswe na Kubwimana Serafine, mwumvisemo dusabe mwakiniwe na Ndabananirwema Jean Dora Croix, uwamurera mwakiniwe na Karangwa Liliane, Mbayire mwakiniwe na Niyitegeka Graciane, Murekatete mwakiniwe n'Ingabire Mimi Marthe, Vumiriya mwakiniwe n'uwa Maria Cecile, Zamu mwakiniwe na Mukeshimana Musa, Bagwaneza mwakiniwe na Tuyishime Jean Dodier, Mukanoheri mwakiniwe na Mukamusoni Josephine, Abihirwe mwakiniwe na Twagirayezu Evariste, naho uwabakiniye Musani wabo ni Mukeshimana Jeannette. umutoza w'abakinnyi ni Musaidizi Jean Dodier.
nimugire ijoro ryiza. Ikinamico.